umeze neza. Iminsi myinshi wakenye. Sinyiri wa wundi njyewe. Ubaye uwuhese. Umuntu uvuye muri Amerika iminsi myinshi wakintu ibyo narabihaze wa. Nafashe inzira. Mwese kuva muri Amerika utari kuvuga Icyongereza none. Icyongereza reka turi abanyarwanda. Icyongereza. Ari narumvishe ngo waragiye ku ishuri. Hey my god, ku ishuri. Erega burya no mu kazi ni ishuri. Ubundi se akazi sikakwigisha byinshi. Cyakora nikumva ndakubeshya. Uri umudiyasipora uva ko bagira ngo ikwinyesabura no umudiyasipora. Ntabwo nahindutse nyashi ziracyahari. Ariko ino baga niyo mu Rwanda. Aka gasaha nako. Zahabu. Ariko noneho sirinete wambaye mana waniza nkambaraho gake. Oya. Ataresha naramukana hafe wimfataho we. Uno ko gukora ntabwo byemewe pe. Umfataho nkanda ariko. Ntabwo wasuzanya n'abanyarwanda. Oya. Nagushiremo imiyaga nyine. Ukwiye kureka ngakugwamo nanjye mu ko guhobera umusitari bimera. Umva mwumve pa wayanguyemo iyo foto se umuntu umusitari bacu n'uwungwamo. Ubu ngubu ngo avuye ngo hajya ngo ni hehe? Muri Amerika. Murabizi raka kabisa kwiyesabura kugira ngo mwese mubyemere muzandike muri comment hari benshi bambonye batembereye bazata babikuvuga afunga ubu ninjye utahobera umudiyasipora mana we wenda nubwo nambaye n'ikibodaboda wanyangana ariko nayo yitondere dore yanditseho TikTok Yego nanjye ndoroshye. TikTok se ni cyo yatoba tubatwara abafasha. Kandi nibwira rero none ko uri naha mu Rwanda rero. Nyine naje kubasura. Nyine uje gukora uje gukina bisa. Okay. Reka mbabwire icyanzanye naje gushutingira Power Comedy kuko nabonye ari hasi cyane naje kumuzamura. Icyo musabwa rero ni ugukora pro umuntu wese utayikora. Mwadufashije koko muzamure Power nawe agere ku rwego nk'uko nageze nawe. Okay, mu byukuri no kuvuga ngo kwinyese burakaraga surprise narinje guhura nawe murabizi tumaze igihe kirekire tutabonana ubu ngubu noneho twaje haba kuri YouTube haba kuri Instagram haba na TikTok umva tugiye kubata musanzwe mubizi dore ngibi ubu ngubu ni imiriro gusa tugiye kwatwika hashe tubatemo umva noneho muzatugaye iki guys muzibuke kutuzimya umunsi tuzaba twatwitse